the Maybach music. Can anybody out there hear me? Hear me? 'Cause I just wanna say. Hey ladies and gentlemen, reka twongere tubasuhuze tunabifuriza kugira ibihe byiza, mukaba twongeye kubakira kuri channel yanyu, natwe muduhereze ikaze kugira ngo tubagezeho ibyo twabateguriye kuri ino nshuro, tukaba twabazaniye ubusobanuro bw'amazina, inkomoko, imiterere y'amazina agiye atandukanye, tukaba tugiye guhera ku izina ry'uwitwa Gaspard, abantu bitwa ba Gaspard nibo tugiye guheraho, imiterere, ibyo bakunda, ese babayeho bate, nibyo tugiye guheraho. Ubundi Gaspard ni izina rihabwa umwana w'umuhungu rifite inkomoko mu Giperesi ku ijambo Kaspur, rikaba risobanura umucungamutungo cyangwa se treasure, urumva baba ari ni nka ba manager nyine mwaho ngaho gutyo ukuntu ni ba kontabure. Bimwe mu biranga ba Gaspard, ubundi Gaspard usanga ba Gaspard benshi cyangwa se muri culture zabo, Gaspard ni umuntu uvuga amagambo menshi, usabana kandi ukunda gutakaza amafaranga menshi ku myambaro kuko yita cyane ku buryo agaragara inyuma. Kandi ikindi ni umuntu uzi guhanga udushya, uzi kwisobanura, aba ashaka kumvikanisha ibintu kandi ukunda ibijyanye n'ubugeni kandi agakora imyuga ituma ajya ahabona nk'ubugenzuzi, itangazamakuru n'ibindi. Urumva aba ashaka kujya public cyane, ku mazina ya ba Gaspard, abantu bitwa ba Gaspard nyine bakunda kujya imbere y'itangazamakuru aho bababona nk'abavugizi ba rubanda se, guhanga udushya, bakaba abantu bari creative cyane ndetse nyine amagambo yo ni ibintu byabo nyine byose twabigarukaho. Gaspard ni umuhanga kandi aba azi kwisanisha n'ubuzima agezemo uko bwaba buri kose kandi azi kwemeza abantu bikomeye cyane. Nyine aba ashaka ikintu avuga ucyumve neza atitaye ku mwanya biri bufate, atitaye ku bamuca intege, gusa we nyine agafata umwanya wo kugira ngo icyo kintu ucyumve neza cyane. Iyo akiri umwana Gaspard aba yumva ibintu byose babimukorera we akumva nta kintu yishoboreye kwikorera na gito. Nyine mbese aba ari ikinebwe cyigendera. Ariko nanone mu bwana bwe iyo hari icyo agerageje gukora aragishobora kuko ashyiramo umwete n'imbaraga zose. Agenda wese nta kintu asigaje inyuma agakorana imbaraga zose kugira ngo icyo kintu afocusinzeho nyine kigire feedback nziza cyane. Uwo ni Gaspard, hari n'umugaspard tuziranye n'abandi ba Gaspard tuziranye, mwese ndabasuhuje cyane. Nanone ikindi Gaspard aba afite impano nyinshi, akunda kuganira kandi inshuti ze aziha umwanya cyane mu mutima we, ariko agira akantu ko kwirata no kunena. Nubona Gaspard muziranye afite akantu ko kwirata, afite ibintu adakunda nyine bitewe no kunena, ntuzabitindeho uzavuga ati genda wari Gaspard, iyi ntimuzabitindeho nyine, yego. Ba Gaspard nyine ubwo izo ni culture zabo zo kwirata no kunena, utazabitindaho nyaboneka ugasanga biri kukubangamira kandi we aba yumva sometime ari no mukuri nyine, ubwo mugende gake nyaboneka. Iyo umuhaye inshingano ayikora neza, niyo mpamvu mu rugo rwe aba ari umugabo w'icyitegererezo. Kuvuga ngo nyine ba Gaspard mu ngo zabo, abafasha babo nyine muri famille ye yakoze, yaba ari famille y'intangarugero y'icyitegererezo, akaba ariyo mpamvu ari Gaspard tuziranye nawe, izo nizo ntego ze numvisha afite, zo kuba yaba intangarugero muri sosiyete, ubwo ni uko nguko imiterere ya ba Gaspard, kuba ari abacungamutungo bavuga amagambo menshi no kuba bakunda guhanga udushya, iyo niyo miterere yabo nyine kandi ntago wabihagarika nyine, niko baba bimereye nta kintu wabihinduraho. Ndabakunda cyane mwebwe icyo musabwa mukore subscribe, like, comment and share, ubundi ibindi nakagaruka, ndabakunda cyane. Maybach music. Can anybody out there hear me? Hear me?